Ikiguzi cy'umunezero Sizoni ya mbere Episode ya 12. Mu gice giheruka Aline yari yongeye gushikama mu gukundana na Patrick. Ese azabasha guhangana n'ibigeragezo birimo Divine n'umubyeyi w'umukunzi we? Reka dukurikire. Aline yananiwe kwakira ko ibyo yabwiwe byaba binyuze kuri mama Patrick. Ntabwo yiyumvisha ukuntu umubyeyi yarwanya urukundo rw'umuhungu we bigeze aho ngaho. Diriko Patrick atari yamweruriye ko ababyeyi be batamushaka. Yabanje gusa nk'ubirengagiza kuko yumvaga ko mama Patrick atavuga ayo magambo ko wenda ahubwo ari Divine wamushyize mu mutima mubi kandi ko bizatinda bikarangira. Nubwo Aline yakomezaga kwirengagiza akabifata nk'aho nta kintu cyabaye, ariko ko umutima karangaga akumva akomeje kugira ubwoba ko ibye na Patrick bishobora kuzarangira abibabariyemo. Yatashye acitse intege nubwo yakomezaga kugenda yishyiramo akabaraga. Ari nageze iwabo yise aryama kuko yumvaga umutwe umurya cyane, nuko akibyuka ahamagara Solange ngo baganire, nuko babyemeranya vuba ndetse banapanga igihe babikorera. Barashyize barahura nuko batangira kuganira. Solange afite amatsiko yo kumenya amakuru ya Aline na Damoro, dore ko yari yaragize icyo akora kugira ngo Aline na Damoro bakundane. Solange yateze amatwi Aline ari kumubwira ukuntu urukundo rwe na Patrick rurimo amahwa menshi. Aline yabwiraga Solange ati: Sola, hari ubwo numva ngiye kuba umusazi pe. Ntabwo nari nzi ko urukundo rwakugira umusazi kandi rukakugora bigeze hano. Nuko atari ibishoboka, ariko iyo nza kumenya ko ninkundana na Patrick ari gutya bizagenda, simba naragiye mu rukundo nawe. Solange yaramubwiye ati: Muvandi, ntabwo yabyoroshye. Hari ubwo mbwira ibyo na Patrick nkumva ni bimwe ndeba mu mafilime cyangwa bimwe numva mu nkuru mpimbano zitandukanye, ariko hari ikintu nibaza kugeza ubu kikanyobera. Aline yaramuretse ntiyamusubiza, gusa akomeza kumutumbira amuteze amatwi. Solange yahise akomeza kumubwira ati: uri umukobwa mwiza wawe n'umusore wese ashaka. Ntangazwa n'ukuntu wakunze Patrick cyane kandi mbona nta kintu arusha abandi basore pe. Ikindi kandi ndakuzi kera ntabwo wakozwaga ibintu by'abasore kandi nta nubwo wigera gukunda umusore cyane. Ni ukuri ubu biri kunshanga pe. Mbona utakira Aline nze. Aline yahise asubiza Solange ati: bireke inshuti. Buriya buri muntu wese agira igihe kikagera agahora n'urukundo rwe rwa nyarwo. Uko nawe na Patrick byasagaye nk'inzozi narose ziri gushyirwa mu bikorwa. Yaje mu gihe gikwiye kandi duhurira ahantu hakwiriye. Ntabwo byansaba igihe ngo mukunde cyane kandi nawe yashutse byikoze. Sora, erega Patrick arankunda ndetse nta kintu namushinja. Ikibazo ni abantu be mbona banyamaganira kure, cyane cyane uriya mukobwa mukunze kera kuva mu buto. Urugamba ni kurwanda rurakomeye. Hari ubwo numva ngiye gucika intege, ariko nkabona Patrick n'abamusize mu mazi abiri naba mbaye umugambanyi kandi n'Imana ntabwo yazikira ibimbabarira. Solange yabwiye Aline ati: none Sali, uzemera kugurisha ibyishimo by'ubuzima bwawe urukundo utazi niba ruzana b'impamo? Ali, ibaze kuzashaka mu muryango utakwifuza, kuzahora ufite umuntu muhanganye nka Divine, kutazagira ibyishimo nk'uko ababyeyi bawe babikwifurizaga guhera ukivuka n'ibindi. Aline yabwira Solange ati: none se Sora, nabigenza ne koko? Patrick ndamukunda cyane ku buryo ntabasha kumureka, keretse ariwe unyanze kandi niwe yabikora nazongera gukundamo nari uko yazanye umugore. Rwose byanjye nawe mpora mbisengera nkabiragiza Imana. Kubumvise amagambo mama we yambwiye wakumirwa. Wumve ko byatumye nanga kwizera ko yaba ari we wabyitekerereje, kuko ntabwo niyumvishe ukuntu umubyeyi yabwira ibintu nk'abiriye umukobwa ukundana n'umuhungu we. Solange yumvise nta kindi kintu yabwira inshuti ye, nuko yitsa umutima arangije abwira Aline ati: cyakoze ngiriye impuhwe Damoro pe. Ibyamubayeho ni ikiguzi cyo gukunda cyane umukobwa utagukunda. Uriya musore yabigendeyemo. Gusa Ali, uri inshuti yanjye, ntabwo nakwifuriza ibibi cyangwa ngo ngire ikindi kitari cyiza ngambirira mu mutima wanjye, kandi nkwifurije amahirwe masa.
Urukundo rwawe na Patrick mbifurije ko rwakura rukazavamo ikintu kizima kizabazanira ibyishimo mu minsi yo kubaho musigaje. Ikindi kandi, nterwa ishema no kuba ndi inshuti yawe. Nkwigiraho byinshi. Aline yahise amuhobera nuko baza kugera aho baratandukana. Nyumva akadomo rwa. Aline akigera mu rugo rw'ababyeyi, ababyeyi be batunguwe n'imyitwarire yari afite. Yari yiremyemo akanyamuneza, akaza akajya ahobera ababyeyi be, ndetse akajya ababwira ko abakunda. Mama we kuko yari asobanukiye umukobwa we neza, yari yaketse ko hari kitagenda neza mu ruhande rwe, akaba ari kugerageza kubyirengagiza. Mama we yanze kwiriwe musaba ko babiganiraho, kuko akekaga ko ashobora kumubabaza kurushaho, cyangwa agatuma arira kuko amarira ya Aline yabaga hafi cyane. Aline yagezeho ajya mu cyumba cye, nuko Patrick ahita amuhamagara. Aline akibona Patrick amuhamagaye, yahise asa n'uwirengagije ibyo Divine n'umubyeyi we yamubwiye, ahubwo ahita agira ibyishimo bidasanzwe. Ntabwo yatinze cyane kwitaba telefone y'umukunzi we. Akimara kwitaba Patrick, yahise amubwira ati yampaye inka. Sheri, urabona ngo uramfata? Kandi iyo telefone numvaga itaracamo. Numvaga ngukumbuye cyane, nubwo kumpamagara bitari bumara urukumbuzi. Nari nagukumbuye cyane, ntabwo wabyumva. Mba nibaza buri kanya ukomeze, niyo wariye, niba hari uwakubwiye nabi n'ibindi. Gusa nkumva icyanyura ari uko n'abandi muri wowe nkabyimenyera. Ariko nyuma yo kumenya ko ibyo bidashoboka, nabonye nkwiye kubikubaza byose. Sheri, ngaho mbwira amakuru yawe, nyine utansondetse. Aline yarebye kubwira Patrick ko yabwiwe n'umubyeyi we, abona ntibyaba ari byo. Yahise amubwira ati Sheri, ndakubwira ntese. Njye ni meza, nariye, ntabwo nzi niba nishimye cyangwa mbabaye. Muri make ntabwo nzi uko meze muri njye. Gusa ukuri guhari kandi kudahinduka ni kumwe. Patrick yahise yumva agize amatsiko menshi, nuko asaba Aline kumubwira uko kuri. Aline yaramusubije ati ukuri ni uko ngukumbuye cyane kandi nkukunda cyane. Patrick yahise yitsa umutima nuko abwira Aline ati wa mwari we, sinzi icyo wanciye. Ndagushimira ko waje mu buzima bwanjye ukampa urukundo nabonaga ku bandi nkumva ari nk'inzozi kuri jye. Byarabaye urankunda kandi nanyurwa. Ibyo mpora mbigushimira. Hashize umwanya nta n'umwe wongera kuvuga, nuko Aline ageraho aramubaza ati ese wowe umeze ute Patrick? Ese ufite ikintu ushaka kumbwira? Nanjye ntabwo meze neza, nuko managerageje kwihagararaho. Gusa iyo umeze neza, nanjye mpita numva ngize ibyiyumviro byiza, niyo naba nahuye na byinshi bimbabaza. Ese ni iki kiri kukubuza amahoro mukundwa? Ni ukuri mbwira, kuko basi iyo tuzi biri guteza impagarara mu rukundo rwacu, bituma dukomera kandi tukamenya uko dukwiye kubyitwaramo. Regari, iyo mbona ibyacu bitashyigikiwe birambabaza. Iyo numva ngo Divine yakubangamiye, nabyo bimbabaza kurushaho. Gusa hari ikintu gikomeye kandi cyandemereye cyane. Ababyeyi banjye usanga nta wundi mukobwa bashaka kumva ko tuziranye uretse Divine. Yego, imiryango yacu ni inshuti z'akadasohoka, ariko se bivuze ko bakwiye kuza dushyingiranya. Ari nakuze bamitiramo ibyo nkwiye gukora, abo nkwiye gukunda, ndetse n'uburyo nkwiye kwitwara. Wumve ko byakomeye kugeza ubwo baba banashaka kumitiramo tuzarushingana. Ntaho nduguma mu kanwa kawe uretse Divine. Ndagukunda cyane, kandi icyo byansaba byose ukwiye kuba uwanjye. Nubwo iyo mbabwiye ko mfite umukunzi batabikozwa, gusa dukwiye guhangana kuko urukundo iteka rutsinda. Ndagukunda. Bivuze ko ababyeyi bawe batanshaka? Ntabwo bagushaka, ariko njyewe ndenze kuba ngushaka, kuko niwe urukundo. Ibyo ababyeyi cyangwa abandi bose bashaka kudutandukanya, ntabwo dukwiye kubiha agaciro. Nta kundi mukundwa, ngaho reka tuze gusubira. Bahise basoza kuganira, Aline ahita yumva agahinda karamurenze. Yahise aryama ku buriri, nuko yegutse atungurwa no kubona aho yashyize umusaya hatose. Yari ari kurira ku buryo atamenyeraga igihe amarira yashokeye ku matama. Patrick aho yari ari yarashyushye mu mutwe, yibazaga niba byose bizagira iherezo, akibanira n'uwo yakunze akumva biramuyobeye. Divine yahise amuhamagara ndetse amusaba ko babonana ku munsi ukurikiyeho, maze Patrick arabyemera kuko nawe yumvaga ashaka kuvugana na Divine. Ku munsi ukurikiyeho,
Patrick yatunguwe no kubona Divine yari yamutumiye iwabo ngo basangire. Yumvaga ko ari ahantu bari buhurire, ariko arihangana ajya iwabo wa Divine. Yarahageze ajya ku meza no kubanza kuganira n'ababyeyi ba Divine gato, noneho hashize umwanya ababyeyi bari heza. Patrick yahise abwira Divine ati: "Ese Divine, hari icyo bitwaye tugiye kuganirira mu busitani ku irembo?" "Nta kibazo, kuko wa mugani ni naho hari amafu." Bahise bajya ku irembo bicara ku gatebe kahabaga. Divine yahise abwira Patrick ati: "Ese wanyemerera nkafata ku kiganza cyawe?" Patrick yahise amuha ikiganza, nuko Divine ahita anamurya amakuru utugu. Divine yahise amubwira ati: "Ibaze igihe nzaba nitetera, ndi uwawe kandi nkwitaho ijoro n'amanywa." "Ese Divine, urankunda cyane ku buryo wakora igishoboka cyose ngo mbe uwawe?" "Uvuze ibyo ntekereza. Ndagukunda cyane ku buryo ntakunda n'undi muntu ngo mbishobore. Imyaka yose y'ubuzima bwanjye nahoraga numva ko nzaba uwawe, kandi iherezo ryanjye hano ku isi rizahura n'iryawe. Ariko Patrick, reba, kugira ngo ikintu maze imyaka yose nizera nzakibure mu kanya gato, ndetse mu kanya nk'ako guhumbya." "Sinzi wenda gusa ubonanye nkunda Aline ku kigero cy'uko nashobora kubona amafiti. Mbabarire, gusa ukwiye kwakira ko ntaba uwawe, kandi ukemera ko mu buzima habamo impinduka. Ntabwo abivuze ko ibintu wizeye cyane bikwiye kuzakubaho. Divi, reka mbigusubiriremo, nkunda Aline. Rero reka gushyira imbaraga mu kudusenya aho gushaka icyatuma urukundo rwanjye na Aline rukura. Nyine ubinkorere nk'umuntu mwakuranye. Urakoze." Patrick yahise amwaka ikiganza cye no kuraguruka aragenda. Divine yasigaye mu gahinda kubita ibipfunsi mu mwanya Patrick yari yicayemo, gusa nta kintu byari gutanga. Patrick atari yagira iwabo, yahise abona mama Aline amuhamagaye, nuko telefone ahita aba vuba. Mama Aline yahise amusaba kujya mu rugo iwe igitaraganya, nuko Patrick nawe agenda yihuta atarwiyambitse. Yahageze asanga ababyeyi ba Aline bahangayitse ndetse cyane, nuko baramubwira bati: "Kuva ku mugoroba washize nta kintu arashyira mu nda. Afite umuriro mwinshi ndetse ngo n'umutwe uri kumurya cyane. Twagerageje kumusaba ko twamujyana kwa muganga, ariko aratunanira. Musange mu cyumba cye, wenda we yakumva mwana wa." Patrick yahise yinjira mu cyumba cya Aline vuba, nuko Aline akimubona ahita yeguka. Aline yahise agarura imbaraga ahobera umukunzi we, nuko amubwira ko yari yarembye kubera kubura amahoro no guhangayika cyane. Yahise abwira Patrick ko agaruye imbaraga kandi ko yishimiye kumubona. Patrick yahise abona ko akwiye kurura umukunzi we vuba, nuko ahita aha gahunda Aline y'uko azamwereka umuryango. Patrick yaratashye, yegeranya umuryango we wose ndetse atumira n'umuryango wa Divine avukamo. Abantu bose bari bafite amatsiko yo kumenya impamvu Patrick yabatumije. Divine nawe yaje mu bafite amatsiko, nuko hashize umwanya babona Aline, umukobwa utari usanzwe mu maso y'umuntu wese wari uri aho. Aline akimara kuhagera, Patrick yahise arasa ku ntego, nuko arababwira ati: "Nshimishijwe nuko mwese muri hano. Mbere y'uko nkomeza, ndagira ngo mbamurikire umwari nkunda kandi nahaye umutima wanjye wose. Yitwa Aline." Araza kwivuga gusa ntibishema no kumubereka. "Uyu mwari niwe tuzarushingana ku kibi n'icyiza." Abari aho bose baratunguwe, bahita bumirwa birabayobera. Umusore Patrick na ntaba kuri inzira ku murima. Reka tuzarebe uko bizagenda. Icyo gice mumaze kumva cyanditswe na Eric Niyonzima, kinononsorwa na Dominique kubwayo, yasomwe na Jessica Manzi Mugeni ndetse na Samuel Dushimimana. Amajwi yafashwe kanatunganywa na Izerimana Fiacre. Mwakoze kudutega amatwi. Nyumva akadomo rwa. Ntukicunirungu.